Nyine komeza umbwire, none byagenze bitewe? Nzajya buri munsi naha nsanga ibibazo hano? Chéri, njyewe ndumva nyifitiye n'ubwoba. Ubwoba bw'iki se? Oh, hano do hari uruyuka runini, mana, ruraje rurankanurira, wagira ngo ni urutererano kandi. Mbese inzoka yaturutse hehe? Nanjye ntabwo nzi ahantu yaturutse, yari iri hano neza. None se Neza. Uko nta mwenge uhari, akaba hariya hepfo hagize neza, yaba yaciye cyangwa wabonye ibindi bitari inzoka? None se urumva narotaga ngiye ko nari nicaye aha ngaha, nuko nkaba ndayibonye? None nibyo biri kukuriza se? Oya, mbere yaho hano hari haje abakobwa babiri, baraza barambwira ngo barimo baragushaka, ngo uri umugabo wabo, ngo njye ninsohokemo hano binjire, ngo njye nta kintu maze hano. Bamfashe barankubita ahantu hose, ndi kumva ndimo kubabara. None se bakubwira ko ndi umugabo wabo, uko ubizi ari abakobwa cyangwa abandi bagore mfite ku buryo baza kundeba hano? Njye bambwiye ngo umwe yitwa Soni, undi yitwa Kandi undi yitwa Mika. Nese Mika se wamuvugaga? Baje barankubita. Kose noneho. Baranuka. Ziriya ndaya ziranshaka iki ko naziretse, natandukanye nazo? Basi wirira, nese uri kurizwa n'iki? Ako chéri, uzi ukuntu bangize? Bankubise ahantu hose, ndimo ndatonekara. Nyine ihangane. Barantuka, barangije barambwira ngo n'ubundi ntacyo mara hano, ngo n'ubundi wagira ngo nta n'indi byara mfite. Nese ibyo ngibyo byakubabaje? Hari ubwo wigeze uterwa inda ngo bavuge gute si ubyara, cyangwa hari ubwo wigeze ushaka kubyara ngo ureke kubyara kuburyo ibyo byakubabaza? Ese hari ubwo hari aho bihurira no kuri basi? Ako se chéri, basi bari abakobwa, nzakora iki kugira ngo bacike hano? Bihorere, bima amatwi, kuko buri mbwa wese uko umukene ntabwo wayiteruye ngo ubashe kugera aho ugera. Erega ikibazo ni uko buri gihe bansanga hano, kandi bakaza udahari, bakaza bakantuka, bakankubita. Ubundi se baca kuri gate gute? Mbese ngenda bizi ukuntu Ndaza kwihanangiriza uriya muzamu, ntazagire umuntu wongera kwinjira atatse uburenganzira, atamaje icyo aje gukora, sibyo? Kandi komeza wihanga. None se kuriya nicyo gisubizo? Si ubwoko ingo ni ukuzubakwa koko, wari umuntu ahanganye, arwana n'ibibazo, Nese ahanganye n'abantu atazi aho baturutse. Gusa ninjye bishimishije ugira ngo wirira kandi wikomeza kurira, witereka ko uba umaze iminsi urwaye ngo ugire ko no kurira bingana gutyo, ko ntabwo umutwe wawe ukira. Ihangane biba ahubwo ikibazo mfite na nisa nariyumviye we nibyo, abakobwa sinzi icyo banca ko nanjye nzabiyama nimbabona. Ikibazo mfite ni iyo nzoka uri kuvuga, nisa no ku makaro yanyuze. Dore njye nabonye inzoka hano, yari nini ikanuye, kandi noneho Nese kuki utasenze byibuze ngo umenye ibyo ari byo? None se ko wagira ngo ni hari n'ikindi yarije kureba, kuje igahita ikata igasubirayo? Ukuntu yari iri kukanura, njye ndumva nifitiye n'ubwoba. Chéri, ngiye rwose, ibi ngibi nabyo Ariko se waretse birambabaza. kurira? Uku kuri uko bidakemura ikibazo, ahubwo byongera uburwayi. Uraba utarakira, ukomeze urire koko? Wacecetse ukihangana? Mbese ureba amaherezo yaba ayahe? Kwihangana ntibikange, kuko kwihangana niyo ntsinzi yo gutsinda. Ntukemere gutsindwa. Ariko niba ari imyuka mibi iba yaje hano, ntugahangayike ngo urire, kuko iyo urize kugaragaza imbaraga nkeya zawe aho ziri. Ujye ugerageza uhagarare ikigabo, ushikame. Ariko chéri, dukeneye no kuzana abanyamasengesho hano pe. Kandi amaze amasengesho y'iki wese usenga, ujye wizana wowe utize, ntabwo wowe wazana yakwizeza reka. Nanjye ndasenga, ariko byibuze bakaza tugafata iminsi tugasengera uru rugo, kuko hasigaye haberamo ibintu byinshi bidasanzwe. Imundura y'inda irarangiye, ibyo birarangiye, ngo ndakubabaza na none ni wowe ugiye kuzajya uhangayika. None nanjye uragira ngo unyishyuye nkomeze mbabare? Wakomeye ukihangana uko byose bishoboka muri ubu buzima. Chéri, nibyo rwose pe, nzagerageza nihangane, ariko ni uko wowe iyo nzoka utayibone, cyari kinini gikanuye, nawe iyo ukibona ni ukuri wari guhita ugira ubwoba. Gusa nanjye sinibaza ukuntu ku makaro haza inzoka, kandi nzi ko ubundi zitajya zihagendera. Ariko si na ngombwa ngo dukomeze tuvugire ahangaha, tujye mu nzu n'ibindi tubikomerezeho hato kitanagaruka, sibyo? Tugende, kandi komeza wihangane. Patiri, amakuru ni meza. Ese isiko buriya akumariye ikira? Papa se, papa zakofusa nawe ntukavuga ibya papa cyane. Ahora asinda buri munsi, iki n'iki, karyamyenda. Ntose hari ikibazo umugiraho? Ubu se muri kumwe? Ntose nimba tutari kumwe? Ariko ntukamufate nabi, ntabwo ari nkawe mwana. Ntabwo ari nkawe ariko. Oya, buriya kamubwiye, papa wawe nta kintu akumariye buriya. Buriya mama wawe yabaye ngorane itunge. Kuko kuba ntacyo amariye ndabyumva ko komeze ntuvuge kuri mama cyane. Oya, papa Ahubwo reka mbwire, ubwo uko papa yamera kose si yamera nkawe wagira ngo gereza ni iwanyu, gereza niho utaha. Wowe uhora ufungwa buri munsi wagira ngo uri ikihe? Hariya hajya abagabo, wowe se ugira ngo bakujyanayo? Hajya imbwa, hajya abantu baba barakoze ibyaha nkamwe mwana. Hariya ewe we. Mwebwe muba mwaragiye mugakora ibyaha mukabigira ko papa wawe batamujyanayo ra, ariko aryamye. Nyine niyo mpamvu nyine menye impamvu batajyanayo papa, akaba ariyo bajyanayo. Ni uko atari umugabo nyine, ni Ushatse kuba ati kariya muri gereza se Ni kariya hajya icyitiriwe. abagabo? Hajya abagabo, hagasiba undi, nawe bakabaye banakujyana. Bivuze ngo ni papa we yagiye. Papa yagiye ni umuntu w'umugabo. Numva yari ataravuye. Ari ikiryango cyose kiba cyarakoze ibyaha. Papa wawe uzi ibyaha yakoze? Papa? Akareka, nubwo yakora ibyaha bingana iki. Ese abana Nubwo bafite yakora ibyaha urabazi? bingana iki. Ntabwo mbazi. Nyine se. Kuko nzi ko ari twebwe twenyine. Wowe nagubwira muzi, uzagenda usearchinge ngo Alphonse abana be urabazi, ubaze Google niyo yaguha amateka ye yose. Ibyo Ayawe se, ayawe twayabarize Mageragere kuri polisi. Ariya kuri gereza, nanjye nakubwiye ngo wowe bazagufate bakujyane. Wowe umenyereye Mageragere nyine. Ariya ntabwo ari iwacu. Ako reba nyine ko uba uhagaze. Aka ngaka se bakogosha buri cyumweru? Ibaze nyine. Wowe iyo wiyogoshera ngaho Nta bakogoshera ngaho. Ni turuwasa cyangwa se reka nkubwire pe, ayo niyogoshesha yose ntabwo meze nk'ayo bogoshesha icupa cyangwa urwembe, ntabwo nagera ku rwego rwawe hari Mageragere. Njyewe kugira ngo Njyewe. bareke kunyogoshesha urwembe. Urwembe rurahenda, rugura 100, kandi icupa bararimena bagahita bakubaho. Aha noneho uyakuraho ko papa wawe papa uzashiduka baramurasiye i Kigali. Njyewe nabura amafaranga yo kwiyogoshesha. Nicyo gisi uyakura he? Uyakura he? Mama wawe yabaye ndongora nitunge kugira ngo mubone icyo urya, ariko Ariko se ko wahoze kare ubisubiramo, hari ikintu wigeze umubwira wenda tuvuge ngo wamugiriye umumaro? Njye se nta kintu namubwira ati uzazane Patrick mukurere. Umva se, nibwo burere bwawe, si uba ugaragaza aho warerewe se? Njye nta Niyo mpamvu, umva nyine maze mbwire, niyo mpamvu urererwa hari Mageragere, ikinyabupfura cyawe kiracyari hasi. Nzakubaha umuntu mukuru. Nzakwaka mama wawe nkurere njyewe. Njyewe ndera? Sinarerwa mama ibobo, sinarerwa n'ikirara. Kandi nabaye umugabo. Ahubwo hariya hepfo ntabwo imvura iherutse kugwa, rigori zarumye, uzajya gucumbika hariya muri rigori. Kumena usigaye wambara ubuntu bw'ubujipo bugufiya, wikanze iki gisigaye gituma wambara gutya? Amabuje amafaranga mu mpemba, kuko uri kubona ntabasha kwiguramo umwenda mwiza muzima ufatika, nanjye nkambara nkasa nk'abandi bakobwa. Yego, ntabwo nkubujije kwambara iyo myenda myiza ifatika, ariko se no kuyambara imbere y'umugabo wanjye? Umugabo wawe akaba umugabo wawe yahindukiye. Iki? Komeza. Yahindukiye, ndi kumva usigaye warazanye amategeko n'amabwiriza da, ngo nta muntu ugomba kwambara imyenda migufi y'imbere ye. Umva nkubwire muko, ntunjombe umunwa. Ntunjombe umunwa, tega amatwi ibyo ndi kukubwira, ureke kuzamukana ibyawe. Ndakubwiye nti ntabwo ugomba kwambara ubwo busa imbere y'umugabo wanjye, si ibintu byumvikana. Ariko se uragira ngo ngume muri biriya biguteye ameze nk'umukecuru? Ntabwo njye nakamba. Ubu wowe reba nimba utasigaye uzi kwambara neza nk'inkumi, urebe nimba ibitenge utarabikuye, mbu njye ntabwo nahindura siki ku buryo nasa neza nk'abandi. Wambaye gutya ugiye he? Nambaye gutya ndi mu mirimo aha ngaha mu rugo. Mu mirimo wambaye gutya? Ubu buno busa. Ubu ni ubusa mabusha, umwenda utanyambitse. Reba ariko ahantu igera. Mwana we, nshakira mu rugo kuko ntikibaza amoko. Mana, nzagira ubukene, ngira umugabo w'umusinzi tudashyira hamwe. Siko hari igihe njya nicara nkibaza icyo wandemeye koko. Si ubundi ubu Mana koko niki nakora ngo gihindure ubuzima bwanjye, abana banjye babeho mu buzima bwiza, mbashe kuba ibyo bifuza. Ako Mana, igihe cyari kigeze nanjye ngo mpindurire ubuzima, byibura wubure ifishi yanjye pe. Kuko hari igihe njya nicara n'umwana wanjye w'umuhungu yambaza ibibazo nkabura icyo musubiza, nkareba hirya nkarya iminwa, nkumva birancanze. Semana ko ntacyo nakora byibura ngo ndebe ko ntera imbere, ni iki wampaye urufunguzo rwo gufungura ubukire byibura nkajugunya ubukene? Ese Mana ubona ngiye ntakwiriye ibyiza? Umugabo w'umusinzi sinigeze musengera. Okay, Mana ndizera neza ko ushoboye byose, kandi ndizera ntashidikanya ko hari icyo uzahindura mu buzima bwanjye. Erega nageze i Kigali wagira ngo ube muzirangutiye. Izo myenda rero izi ngizi uri kuvuga ngo wageze i Kigali uzazambara ugiye hehe? Iwanyu mu cyaro. Uri kumva? Ntago kuba waraziguze simbikubujije, sinkubujije kuzambara, ariko menya aho uzambara. Turi kumvikana? Yawe se biba ubwa mbere n'ubwa nyuma umwari nongera kuko wambaye imyenda imeze gutya kandi uri mu kazi. Ku buryo se ntabwo umwenda nkareka kuwambara. Sinkubujije kuwambara niko nakubwiye, ariko menya aho wambara. Ngaho rero genda urebe umuntu uri gukomanga umubwire yinjira, kandi nizere ko ibyo nkubwiye ubyumvisha. Rebera hafi mu kibuno. Wawe ugate niwe ari gukomanga. Komera meze uteze. Wawe nari nkukumbuye. Nongeye kubaza ngo wari unkumbuye nk'uko njye nari nkukumbuye. Shase ubu ngubu urumva gukumburana byabura. Meze neza, urabibona nyine, ndashima Imana. Si ibyishimo usigaye ufite. Ntabwo byabura. Wegereye mu ijoro rito. Ego ko ubundi uru ni rwo rugo nari narasabye Imana. Cyaze gusenga ni byiza. Ahubwo se mva nyine ubwashize wagiye huti huti nyine uri kumbwira ibyawe nawe nyine nawe mujama wawe bigeze. Ugira amatsiko Mana yanjye. Umva rega wambwiye ko wagiye kureba igitanda use ntabwo urasubira no gusasa. Njya gusasa byo ntabwo byari byazama cyari kare. None se bigeze he? Nyine turacyakundana, turacyari kwinjira mu rukundo, ntabwo turagera hagati. Hagati se ushaka kugira ngo uzagereyo gute? Ko nzi ko wabigezemo kukiri kubibazo cyane. Umva erega hagati menya yuko wowe aranamuhamagaye. Umva shyiraho paraleli none. Oya ari igihe aba ari mu kazi. Bari mu kazi? Ari busy nyine. Nitaba nyine ushyiraho paraleli. Karame chérie. Wiriwe ute se? Amahoro. Amahoro mo biracamo? Ko nagukumbuye se chérie? Cyane. Cyane. Nze nkoreye mu rugo. Nukuntu iyo wanyanze niriwe naguhamagaye nakubuze, basi ube mu byishikare ntabwo wampaye gahunda nkaza kukureba. Iyo tuvugana kare ukanyitaba simba naje kukureba cyane ko niriwe nta nicyo ndi gukora. Nyine phone yanjye nayishyize muri silence niyo mpamvu wampamagara gukambura. So nese ubwo urumva ubutambabarije umutima wowe, urumva ibintu byo kugumya nkaguhamagara nkakubura kandi mbizi neza ko uri mu rugo, ubizi neza ko nanjye nahiriwe. Urumva atari ikibazo my love. Nkubabarire? Banza wice amande. Banza wice amande mbone kukubabarira. Yewe reka nkubwize ukuri, uretse urukumbuzi mfite ubundi niriwe neza pe, ariko nyine harabura icyo ngicyo ibintu bikaba 100%. Ego uri gukora iki? Okay, kubera ko uyu munsi wawukoresheje nabi nkaguhamagara nkakubura, wowe mpa gahunda nta kibazo, urabizi ko mpora niteguye ku bwawe. Ya duhure ryari rero sasa? Cyane ko nkumbuye kuko yambira, hari ukuntu nyambira nkumva ndaryohewe. Hagira mututari kuwa kangahe? Uyu munsi turi kuwa gatandatu, reka duhure kuwa mbere. Ese sheri uyobeye ko niga? Okay, turaza kubivugana nta kibazo, kambanze nkora uturimo hano nsoze, ninjya kuryama turavugana, then dupange umunsi ufatika, sibyo? Yego nta kibazo. Bye, ndagukunda. Yego nanjye ndagukunda. Ngaho nsezera neza nk'umuntu ukunda. Mwah. Mwe bebe.